Baji katube dukwamiye hano nyine, dutegereje igipeti cyacu kitatubura mwa. Ntaribi wa vie. Baji katube tumanika imirongo nyine, dutegereje igipeti cyacu kituguye mu kanya shimwe. Ntaribi wa vie. Yo yo yo, ndakuzuye umuginga wowe uragoba, ntabwo turi buronke. Utera umwaka wowe uri imbwa, uterura shantana akadomoro ko mu cyumba wambwa we shita, ndakwiyamye shwi. Nawe Wesika. uri imbwa wagisaza we, ntukazane ibintu by'amarenga. Nawe uratera umwaka, ibyiso byawe biraguba we, shwi shwi shwi. Urwo rukara rwawe ruranzonga ye, katube dutegereje kwi. Agasatsi keza. Yewa. Agasatsi keza. Uswa. Kabarika. Ubara. Shwi shwi da. Shwi ufite irende Shwi. wambesire we. Shwi, shwi, ndakwiyamye. shwi, da. Amen, ndabona kituguyemo, katube twitonze. Ndabona cyaje wa vie. Ntari bigaca. Idata we. Wala mbugira ngo jya. Jeje wa lono. Eh, marika. Cyaze. O sadahara. Cyaze wallahi. O dikata. Ah, ya isha shwi shwi da. Oga. Ose badasha. Twacilo. Siguma mwacitse mutambwe mwana ngo mwaneze murange ninage mu manika yanjye. Yesu, ndusigaye tugita tutamena kukagera me. Mane nababuze munangitse mume ku mizi y'Uwiteka. Ako juganya ikiboneza mvugo wa gipeti uzi kwi hasi. Kambemereje hano ga maniga. Hasi wa kino. No munsi mwaje hano tukayiragiza Mana yacu tureba ukadukunda, uramenye ntutuzane za gatushi twarazihaze zabuze abakiriya, uzane za simati kandi za ya kabiri zabuze abaguzi. Mana twumva ukanadukunda, na za yafosi twazifata, ariko wibande kuri popu na za infinigisi nizo zirimo agatubutse. Mana dukunda dusenga, turagusabye ibituzanire na samusanga nta kitwaye ku bwawe n'ubwacu, amena amena. Kugira ngo yesa. Ibi bihe yavuye wabonye ngo twongeye twariye. Cyaze wallahi. Tumubwire mu mane turebe ibyo afite. Tubijyane mu rugo. Tubijyane muri Kristo kandi natwe maniga. Bite se maniga yanjye? Ubona se ari byiza ra? Kubera iki? Gusa ubona twishyuye. Ubona nta kibazo mufite? Ibyo ufite byose hejuru utiriwe kandi tuvugisha. Nta kintu mfite wangu. Rwose maniga yanjye. Nta kintu mfite bro. Dusopeza dusopeza tugasanga muri icyo gikapu nta kintu kirimo maniga yanjye. Bro, ni bage gusa ngiye guhahiramo uturayi. Ok, narebe ko turebe maniga yanjye. Wenyine widuhereza wa kino. Ufite uburenganzira bwo kunsakura Se mani, polisi. ubundi ujya ubona umuntu aba yakubwiye cyangwa Umva se, umva se bro, umva se, umva se. Cyakora umva se, umva se bro. Cyakoze mfite ka popo kane, urumva. Ngeze ngo mbanze nkunywe. Gasopeza nabi. Katuzwenga nyine wa kino, ucomoka nyine vanga. Kandi ubutaha uzaza ufite imizigo irenze maniga yanjye. Na izi ngizi baraziciye. Baraziciye. Mugurize nuko cyo cyambaye ibikapu. Baguhana baguhana. Wabonye ngo twongeye Cyaze wa lono. Duharanire kubikira abanze kubika. Ni wowe. Mu gihe tumaze kugurisha kano gatelefone mu make, tuba tujya kuri Angelina ko no twakura iki ibirayi. Bite peti? Byiza. Dore ibyo ufite nonaha. Nta kintu mfite. Utabifite ariko wowe uviye urabifite wa kintu. Mwegerere. Gusa mani musake neza mani urebe. Musopeze neza turebe. Jya na rivanse, jya na rivanse. Nta kintu afite wa runtu wa vie. Nta kintu ariho, nta kintu ariho wa runtu hose nahageze. Ni ngizi kama nayo ziba zijya hera. Kuramo ako gapira ariko tuza tukavara tugiye gusenga nk'abandi. Eh, cyaze wallahi wa runtu yagakantu tukavara wa kintu. Uramasha ni wa ni kuramo wa kintu. Ubutaha kandi uzaze winjira mu mariga mani ufite n'ikintu wagisonga. Eh, data we. Uko Ni wa ni wa kintu. Narebe. Vie kagukwira. Ingamba. Eh we. nani bagiye kwa jaji wakina igiye gusubira gusenga. Eh we data we. Aho ucika. Kwa jaji wa kintu. Aro papa, siko naciye hahandi bya birara bikankubita, bikanyaka na wa mupira. Ugize ngo iki? Ubu ngubu naza konye. Sawa. Yewe mwana, bimeze bite? Ni sawa. Ngo bakwambuye? Bari he? Wa mupira bawunyambuye, bari hariya mu Kagera. Bakwambuye umupira muri iyi mbeho? Tugende ubanyereke. Yewe, ibyo birara biri hehera? No. N'aba ngaba sha? Ni abangaba rwose. Mujyaze sha, reka mujyaze. Boci, maze twanicaye. Akira sha mwana, ntabwo muzongera kwiba. Aho kureka twanapfa.